Bigaro, wanyemerera ukaza nkagira icyo nkubwira? Nta kibazo mama. Iyo ukoze nabi nta mushere ufite ko mbona nawe uri ikizuba cyeye mana yanjye nawe zuba sha nyine mfitagaho mukanye uko ari nawe nabasuhuza asubiriye mu mana Bigaruka bari kuganira iki? Urabona akantu mu mando kinze? Akave ntukaba umwana. Wamenye ibyaba nyirabukwe n'abakwe. Ntabwo babura ibyo bavuga. Ese mwana Dr. wamubonye ute? Wa Bigaro, umukobwa wanjye ni iki yanyoye cyatumye ava kugeza ubwo inda yivamo? Ariko mama, buriya rero njyewe ibintu ntabwo napfa kubimenya pe. Ariko Bigaro, wingira injiji. Urara ugasanga ntibabe ukuri. Ubuse muganga amaze kuvuga ngo iki? ese ubundi wowe uje ndimura irangije aje ahora n'iki nabaye ngigera mu cyumba kare yararyamye nkimugeraho direct mfite urushinge tayari byo guta n'umutero bahita bakomanga ese wabwiwe n'icyo ahantu kari rerari njye nabaye ngigera mu bitaro aho nyine aho ngaho muri ibyo bitaro noneho bitamura n'umukozi wo kwa Bigaruka mugenzi wa Rusiya niwe nateye ubwoba ko njye nari nsanzwe muzi mutera ubwoba ahita ndangira aho nyirabuja arwariye njye bita njya muri icyo cyumba noneho ngiye kubirangiza ubwo base bakoma kandi ndinaye nabira ubundi kiriya kigoryi ngo ni Rusiya diri yanjye kiba cyarayisoje niko kizanishijwe ubugoryi ariko Rusiya ngomba kumwemeza uko byagenda kose shari na suri nyine byari ngombwa kuvugana nta kibazo ahubwo se uriya mutipe niwe wambwiraga uriya ni umurinzi wanjye ariko nyine hari n'akandi kazi dukorana gusa nyine mfite umuhungu nyine wansariye ariko nanjye mfite uwo nkunda ariko yaranyanze afite umugore utambwira ngo afite umugore umuhungu wagusariye se ni uwuhe afite inoti se byibuza ngo tuvuge byibuza ngo afite amafaranga iyi note si cyo kibazo ibaze no kuki nasameza ateguye ko utanyereka ariko n'iminsi bishize ukabanza ko wahindutse zari oya nabyo guhinduka nyine nibyo mbamugiyemo Bigaruka amaye karamu nikonzi ko kariwe nahaye Ariko nta karamu amaye ushobora kuba yahaye Patrick. Patrick amaye karamu nikonzi ko kariwe nahaye Ariko nta mfite wasanga ari Bigaruka ifite. ese wambwiye umuntu yahaye kuko umaze kubitandukanya ngo uyu ni impanga ye Patrick afite impanga ntabyo waruzi se ntabwo babikomana uyu nguyu ndamuzi uyu nguyu abatwariganye ni babiri umwe ni Patrick undi ni Bigaruka twariganye muri P5 uyu se nese urumva mvuga ndi wumva ubwo ugiye kuvuga ko wamukunze rero fata ko niyoga ndatinda nimubwira kemera ndabasiga muri kiriya kizowe na mama ubwo nusaze ariko mama guhumanya umuntu arahumanya agenda baramuhumanya ubuse we ntiwavanga bagahita baguhumanya niwe wabiteye iyo utajya kwirukanka mu bagore ntabwo umwana wanjye bazize amashyari rwose ibyo bintu by'abagore uri kumbwira n'ibiki koko mama umva Bigaro hitamo kubana n'umukobwa wanjye cyangwa se ubane na Zuena mama Zuena ibintu nk'ibyo bivanye Zuena tuvuge se kutamuzi bitabaye ibyo uramuha divorce mama ibyo bintu uvuga n'ibiki divorce se bavuga ko divorce ari ikintu umuntu arota umva nimba utekereza ko Karere yava mu rugo rwanjye mu buryo bworoshye ibyo ntibishoboka cyangwa niba ari niyo divorce ugenda imubwira icyo nzi cyo nuko nawe atayikwemerera ndabona muganga asa nkaho aduhamagaye reka tugende iyo
Bigaruka, I have a good news for you. Operation is finished and now your wife is safe. Doctor, may I see my wife? No, not yet. Not now. Maybe tomorrow. Okay. Excuse me, doctor. If it is not controversial to your work rules, can I have your number? Akarire is my sister. I want to follow it up. Okay, no worries. Okay, thank you. Let me remove the key. Yes, thank you. You can call me anytime. Thank you. You're very kind. Sheri, erega humura Imana ibizi impamvu yayo. Gusa kugize amahirwe nkaba nanatwitiye ngiyi byari kugenda gute? Mfite amahirwe ntwitiye ngiyi. gusa nyine buri Imana ifite ukuntu iba yabitekereje, ibizi neza ko umuntu azagira agahinda, akagira n'uburyo ibicishamo kugira ngo agahinda k'umuntu kazashire. Niyo mpamvu nawe wamwitiye cyane rwose. Uyu nguyu azaza ari shumbusha. Reka shima, ntabwo nakwita umwana wanjye shumbusha, amazina nkaho y'amagenurano. Ntabwo navuze ibintu by'amazina ngo kwitwa shumbusha. Navuze azaza nyine ari umwana wa kabiri usimbura wa wundi wari witeze kwa Karire. Ahubwo boke naza ari umuhungu rero tuzamwita amazina banumva hazamo Gilles, Axel, Christian, n'utundi tuzina tw'udusirimu. Okay, ikibazo. Ahubwo se buriya abaye umukobwa aho urumva twamwita? Njyewe abaye ari umukobwa namwita Keza, namwita Zizine cyangwa Nziza. Ahubwo se Sheri, ya mafaranga wanyemereye bimeze bitageze? Erega sinshaka kubyara ngo gutesha umutwe. Sheri, urabizi nta kintu nakora cyatuma ubabara. Baranira gukora ibyagushimisha. Noneho n'ubu ngubu umwana yiteze kwa Karire namubonye. Amafaranga niteguye kuyaguha, ndumva nagendanye sheke. Wow. Ndagira ngo mwandikire. Ubundi bwashize nari nakwemereye miliyoni 3, ariko ngiye kuguha 5. Thank you. Wow. Hello? Hello, Julie. Who are you? Yeah, this is Odas. Odas. How are you? Yeah, it's good that you remember me. Can we have an appointment if you have time? Appointment? For what? Yes, I have something very important to tell you. I'm not sure about this appointment, but let me check my time. Okay, I will call you back. Thank you. Okay, bye. Iyo ukoze nabi niyo ukoze neza. Narindi gutekereza ukuntu niriya umuntu yazashaka uburyo yagerayo
kirimo hagati muri kandi kiragongana kandi